okay ni twabivuze yaramukerekana ngiye ko byatangiye nabuze gukomereza aho mwakabyara eme twarakoranaga kuri radio dis akaba ari umujama wa muntu nyine ubona ari umwana mwambara neza ariko wifunga ukaraba uhumura utikora urakoze reka mushimire rero namuhagarika urumva ahambwa ngo ndamufuhira cyane arabizi waramufuhiraga aza kukubwirije namubwiye urumva ndambwa hose eme hose are you sure I'm getting kuri hose namukunze ndambwa none se uramushaka nk'umuntu biri seriye cyangwa urashaka umwana nyine we wo kugira ibyo murangiza bikarangira ahambwa ati oya ndashaka kabisa ibintu bifite gahunda ngo nguzi ngubaze umuntu nanjye nakwemera ndavuga nti najyaga mvuga ngo niyo namusiga ku buriri ari kumwe na Aime naba mbizi neza yuko ndi bugaruke ngasanga uko nabasize ni kwazi ngo yego nyine hari abantu bashobora guhita bumva yuko umwizera ku rwego rugeze rumeze gutyo sha ndamwizera Yes ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza udukurikiye ku Izimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro ndabizi neza ko muri mu Rwanda abandi bari hanze muri diaspora mu bihugu bitandukanye ndabasuje kandi nifuje kandi nishimiye ko tugiye kubana muri iki kiganiro ndi kumwe na Anto Marene bite nibi Marene je zinarirangye ndivyo nishimwe bite ndivyo Nangiye ikiganiro mu buryo buri awkward. Bimeze bite? Bimeze neza. Na mahoro kabisa. Nkunda ukuntu mu biganiro byawe useka. Urajya n'ubu ntangire. Mu biganiro byanjye mba ndi njyewe. Ubu uri wowe. Roze mu by'ukuri ni uyu nguyu. Sha ni uyu kabisa. Nta kintu waduhije. Marene nta kintu yaduhije. Uyu munsi ndo nta n'imiyaga yashyizeho. Sha nuyu nguye n'umuntu uhorana umunezero ugira umutima mwiza uvugisha ukuri utagira nta kadomo kumukara na kamwe kaba ku mutima we mwambaye neza mwambaye Rose wambaye neza akira kompre Rose wambaye neza nari ngiye kuvuga ibindi n'ukuri kadicece urakoze ndagushimiye Anto wambaye neza cyane urakoze cyane sabe abantu bashobora kuba bari kwibaza ngo bahereye tubabwire nuko rero kubwiza ukuri tukigera aha ngaha kabivuge kubera ko ninjye byababaje tukigera sabe satangira Anto wambaye neza wateguye ariko Rose ariko iki ngo ngiye nambaye nabi ibyara okay Rose yambaye neza cyane na Anto yambaye neza cyane umva abadamu barasa neza umwe ni Marene wundi ni abanyamakuru ubumwuga Anto kuri Kiss FM Rose kuri Rose TV show Rose kuri TV show umeze gute kuri Rose TV show tumeze neza ibintu wari wembajije numvaga turi bubaze TV show gusa TV show TV show yanyu meze gute baraho mwasize ari amahoro twasize baraho baraho barakoma hanyuma mu byo tugiye kuganira by'umwihariko ubwo nagusuye n'urubavu bamwe baravuze ati ariko wazahuje Antoinette na Rose bari abantu ko bafite ijwi bavuga kimwe barasa bavukana abantu bibaza ibintu bitandukanye nibyo tugiye kuganiraho mwakire Antoni mukuru kubera yuko Antoinette ari umubyeyi reka duharire umwana tugiye kuganira ubyakiriye ute biraryoshye uzi ko ibintu byose nabo barimo barabiha bumva nyine ari uri umwana koko niyo telefone bayiguye telefone reka bayiguye nawe wabinyira ninjye mwana uri hano yes abantu bifuje ko twaganira by'umwihariko kandi ni ibintu bishimishije kubona Marene ari kumwe n'umukobwa we mu kiganiro ni nawe umukocinga nawe umukocinze mu itangazamakuru ndabeshye Rose nshaka kubeshya nibyo nibyo ni bo kandi nibuka mu itangazamakuru umukocinga muki mu buzima busanzwe ukirije iki nikirije nyine Marene iyo umuntu ari Marene w'umuntu bise mbigira serie cyane kuko ari byo iyo umuntu
Nyine reka twese iyo umuntu ari mare no umuntu aramukocinga mu bintu bitandukanye ubwo mu bintu byose ushobora kujya gutangira ikintu ukamubwira kose ko nshaka gutangira iki kintu iki n'iki urabona bizavamo njya mbimubaza nyine tugahana ibitekerezo okay ibyo ngibyo nari mvuze anto yarashatse kubihakana kandi niko bimeze oya nasobanuzaga waruvuze ngo namukocinze mu itangazamakuru kandi nawe ndamwizera ko ari umunyamakuru kaze nimwe harya ndamukocinze gute buriye nta nama wamugiriye kuva yinjira mu itangazamakuru zishobora kuba zihari nawe ariko tugirana inama Rose dutangiye ikiganiro none ahangaha none Antoinette ndabizi neza ko muri inshuti muri mukomoka ahantu hamwe ariko abantu ntabwo babizi nibyo nshaka ko tubwira abantu wibuka ubona Antoinette bwa mbere umenye ubwenge donc umubona bwa mbere urabyibuka yiwe kurwa ntabyo nibuka nibuka ntabwo mwiyibuka mu buto tuyibuka turi abana ariko ntabwo nyine umubu utangira kumubona ari umukobwa muto nawe uri muto ahubwo wenda nibuka ibyo mwibukiraho turi batoya ariko umubona bwa mbere sha ntabyo nibuka ntabyo wibuka ni ukuri nambeshye use n'ibiki ryari se twari batoya ntabwo twatukibyibuka use sha ntabwo mbyibuka kuko n'umuntu watangiye kumenya ubwenge atangiye kumenya ko hari ari kwa so wanyu hari kwa tante hari kwa uvuga ko yitwa Antoinette uriya yitwa Anne uriya yitwa umwe ntangiye kuvuga batari waranyica ni kihe wibuka kuri Antoinette mukiri bato ndashaka kuza kugera ku bumarene hejuru ikintu nibuka tukiri batoya ewana urabona kwa kundi abantu bamaze bakizyo giye kuvuka tuba abana nyine muri quartier mumaze koga musa neza hanyuma ya saa sita ubundi tugahita duhura akatwicaza akatubwira filme icyo nicyo nibuka dukura kontaga filme nkaho ewana kuko harimo nizo yatura ariko ariko ntabwo nyibuka amazina ariko ndazibuka ariko bitubwira kumva ni byiza kumva waryohewe uzi ikintu gisekeje zira filime nazo n'abaganare doko cyabaga ari igipini urumva icyo gihe mu rugo nta televiziyo twagiraga Anne akaba yari afite abana bigana muri seconde Anne ni mukuru wanjye urumva we yari akuze bakagenda akajya kubasura yagiye nkumbwira Anne ugomba kuza undakunda filime zose barebye brot yabaga ari kugenda bakareba filime yaza akanda kunda nanjye kandi ngo nawe wabaga bayimubwiye oya we yabaga yayirebye akayimbwira yayimbwa nanjye umwirabura nkamugira umuntu ufite uruhu rwera nyine nka uko mbyimajine nkavuga inkuru kwera nkavuga story abantu bakavuga ati umwana sha umwana uvuye mu mujyi ariko tubwira filime kandi nanjye ntazo narebye hanyuma niki cyatumye ndacyari kuri uyu mubebe wawe niki cyatumye mu bicuti hari igihe abantu baba bavuka ahantu hamwe cyangwa barakuranye ariko niba bicuti mukaba muzanye gutyo gusabiraho niki cyatumye wowe na Anto mu bicuti byarizanye prese ntibyizanye byarizanye nyine kubera urasengikira byarizanye byarizanye urumva twari duturanye nyine tu urumva abana nyine babahura kenshi bara kuno muhuza tubisimbize byabara nyine tukomeza tuzamuka tumeze gutyo birangira nyine duhuje ibintu byinshi hanyuma se ni wowe nyibaza ariko se eh ni wowe nyibaza uyu ni marene w'umuretse abantu bakuru turareka bakaruhuka sibyo mu gukura kwawe wigeze utekereza ko rimwe muzaba muri kumwe nka hano mwicaranye muri mu maravuga ku buto n'uburyo yabaye marene cyangwa n'uburyo wenda yakugira inama cyangwa se n'uburyo wakoze Rose TV show akaguha compliments runaka wigeze ubitekereza oya wenda ko dushaka kwicara ahantu turimo kubwira abantu ukuntu ubuto bwacu ko twarabaye abagore ndo mwana ibyo ntabyo natekerezaga umwana bitekereza ibintu biri aho ngaho ntabwo sha ntabwo nabitekerezaga ntabwo bitekereza wigeze utekereza ko azakubera marene tukira abana hoya nabitekereje tumaze gukura tukira abantu urumva ntese ko twari abana nyine twese wari kubwirwa n'iki suzanagenda mbere kandi washobora kuzagenda mbere wowe nkurikije ukuntu aho ngaho ndabivuga sha nari nzi ko azagenda mbere oya
nishi mbivuge narashyushye kubera oya ntago yarashyushye ntago yarashyushye ariko yarafite experience kundusha ku bintu byo gukunda yesu nokuri ya muruzi yo kwiyo mudama ashobora kuba yarambiye niwe muntu wa ba mu nyine mu nshuti zanjye niwe mu Mudu kuna tuwane tafugishuku. Niwe mwono wa mbele. Na numbise wini nkongoje wa kopangi. Nje naraga sore. Naru mungu ije. Ngoose. Niwe mwono wa naga. Experience. Rumba. Rumba tivisho ifte imba. Ifte. Ako soa. Ifte hobya. Ifte experience. Experience. Mungu wa shura kuzabutanga. Yari ntanze ibintu nk'ibyo ngibyo rwose numva okay hanyuma Anto Rose akiri umukobwa muto akiri umwangavu akiri wa mukobwa nyine muto batuma mu rugo wanyu ba nawe ushobora gutuma ukamubwira uti jya cyangwa nkorera iki yagusubika kumbwira nkorera amata ibintu nk'ibyo ngibyo yari umukobwa muzite yari umukobwa donc ufite iyihe myitwarire yari umukozi Yari umukozi pe. Naramuraga nkavuga mu buzima urubyuka. Yarakubaraga cyane kuva mu gitondo kujya nko mu masaha 9 kumubona nyine avuye mu mirimo. Yakoze kweri. Niyo image mufiteho. Yaratigitaga niko nyine yari umukozi yarakoraga pe yarakoraga rwose nkavuga wawe. Wigeze utekereza ko uzamubera marene? Cyawo ya. Utekereza ko azashaka mbere ya nabyo sinabitekereje ubu nibwo nyine bivuze biraza ariko sinzi ntabwo twajyaga tuganira ibintu nk'ibyo cyane byo mu ngo urumva akenshi ibiganiro nka 90% by'ibiganiro tugirana tuba twiganira kuri business kuntu tuzaba mu bagore bakoze cyane rero ibintu byo kuvuga ngo ninde uzagenda mbere ni ukuri kwimana icyo kiganiro cyaje nyine ari uko icyo gihe kigezweho dore mu myaka n'ishize ariko ntago sinzi ko turi babagore bicara baganira kugiye cyo gushaka umugabo n'ibindi ariko igihe cyose n'ubu ngubu igihe cyose tuba tuganira dufite imishinga sabine ya yindi twese twese byaranze ya mishinga nyine dutekerezaniraho niko navuga muri ndagira igitekerezo kuba mama akumva none se bintu natekeje gutya na gutya undi nawe natekeje gutya na gutya ibijya mu bikorwa nyine urwibutsa rukomeye mufiteho mu buto cyakindi uhora wibuka kabisa wibutse ko Rose mukobwa wawe mwakuranye nuruhe mufiteho mu buto bwe urwibutso za memories kabisa ziza muri wowe iyo mwibutse mukiri kumwe aho mwavutse urumva twavutse hamwe twanize hamwe urumva none natwigaga Rose azi kusaving asigaye akuraye bisa n'indi nibi byoroha ariko yarazi gusavinga ngena utubaye je de poche bamaga ntagendaga ngitungura ka radio kaze kwimvura ka radio ariko iyo nabaga nshaka ko amafaranga nyine ntapfusha ubusa narayamuhaga kayambikira nyine azi gukoresha amafaranga icyo yagenda rero ako kantu respect nakantu nyine rwose uriya mugabo ko yashatse neza ara nzaho mukirera bo muzanyizwa ni iki mu mbere gukya nabyo nta mpamvu nta mishinga dufitanye no gukera gende rwose ni okay hanyuma rero Anto wa munsi uyu mudamu azakubwira ati uzi yuko wa nkungu bigiye kugira ubukwe warasetse warishimye waramuhobeye byageze ubara kugira yuko ari wowe marene narishimye cyane ariko cyane kuko se yabyivuje ntago nabivuga ariko byaranejeje yarakunejeje Rose byivugire kabisa kamera niwe wiriho nibona yibona ukimara kubimubwira nturamubwira ko ari wowe marene kandi umubwiye ko wa mujene w'inshuti yanjye kabisa final nange ko final byakunze sha njya kwibwira uko byari bimeze ubundi se abo reka mvugisha ukuri nubundi bijya nari naze kukubwira nubundi byatangiriye iwe urumva kwewe nundi guhera ku ntangiriro yabishakaga urumva kujya kumbwira noneho ko byakunze byarangiye
urabyumva nyine byari yari yishimye nyine arishimye yari yishimye kwera yuko ibyo dushakaga biciyemo bigenze uko yabyifuzaga benshi baranabivuze ku kiganiro twakoranye nawe na Rubavu ati se ko Marene mwanze kumutubwira akaba arantuba nete niyo ngira ubwo bimeze bite kandi bose niko hanyuma se yabaye niwe muranga niwe wakubwira atari ntamujene ni sawa niwe tubwiza ukuri ariko salamu mura Natwaye tawubwira atari uriya mutipe genda muzi muri radio disi aritonda umusore mwiza arabibona kubibona utagira ngo wenda n'indi bintu biraho ngo oke n'indi twabivuze yarakana nange uko byatangiye nabuze gukomereza ndakomerezaho eme twarakoranaga kuri radio disi akaba ari umujama wa muntu nyine ubona ari umwana mwiza wambara neza ariko wifunga ukaraba uhumura utikora urakoze reka mushimire rebe ndamuhagarika urumva nyine akaba ari umuntu uhora ari smart uvuze umukozi nyine kuko twahuriye mu kazi ariko akaba ari n'umwana mwiza cyane ubwo n'umuntu mwiza kuko n'umuntu nyine akaba ari wa muntu ubona ko ari afite umutima mwiza ari wa muntu ufite umuntu muri we tubabaje amagurutse noneho negura ubukwe eme ati hanto ngiyewe rwose nzagutwarira nzagutwara uwo munsi ahano uzashaka kugenda kujyana muri salon nza ibintu byose ushaka kabisa muri salon nagomba kujyana naba umwe mu banyambariye hari harimo hose ntagugize umubona arira muri video y'uko yarari iri kuri Royal TV twahanye twavuganye amasezerano ararira mu mwanya wanjye usezerana na Bona Boss nakigenze noneho rero arangije tugarutse kuri MMM turagenda aratudepoza yaravunitse yagiye afata umuntu hoze yaratuye Nyamirambo ngo yamuvanye hano hano hanenye ahantu ukata gutyo ukagenda gutya nyine urumva umukobwa nyine wirwanyeho wibana noneho aragenda aramufata afata n'abandi uri bose bari bakobwa benshi banyambari aragenda arabafata hari bamwe bizanye ariko harabo yagomba kuzana noneho muri bo rero Rose yari arimo araza arabadepoza turarangiza gukora iby'imisatsi nyine turamuhamagara aragaruka dutwara nta kintu kimwe yavuze doti irarangira bukeye ati hanto bite se sha felicitations byagenze neza urabizi kunaze gutanga compliment cyane nubwo sha merci sha kandi warakoze ejo rwose waradufashije ati rero hari umwana nabonye ati hari umwana nabonye umva ko noneho bya bindi tujye twivugisha uriya we uri birimo konsa ndi kubivuga byose ndabyuka nyine ewa urumva ati hari umwana nabonye nuwuye ntabwo natekerezaga hose ntabwo ngo hose ndamufuhira cyane arabizi waramufuhiraga aza kukubwira ibyo namubwiye urumva ndabwa hose eme hose are you sure ntabwo ati nukuri hose namukunze ndabwa none se uramushaka nk'umuntu biri seriye cyangwa urashaka umwana nyine we wo kugira ibyo murangiza bikarangira ntabwo ati oya ndashaka kabisa ibintu bifite gahunda ndabwa niba uzi ko ufite gahunda ndaguhuza nawe ariko niba udafite gahunda yeme ntiwongeye no kumbaza umuntu witwa Nishimwe ngiye mwita Nishimwe hoze ndumva biri kunonda urumva ambwa ati ni ukuri ndi seri na uri seri namubaje inshuro nk'icumi ati yego ndavuga oke none ni byiza reka mbanze nyure hano nawe uzajyeyo hari ukuntu twateguye inzira turamugambanira kuri mwaramugambanira rose iyo ariko se shangwa azumve uzu ko nkamubwira ati Antonio ibyo ndumva ntarajya muri izo gahunda neza ati ndumva nyine ukabona yaduciye amazi twakoresheje imbaraga finali rero biza kwemera nuko byaje nuko rero bazaguha agacupuka mu gahunda hanyuma aza kwemera rero ngaho komereza araho wari ugiye gukomereza nyakubahwa Rose narimba kandagiye Antoine aho ngaho n'ubundi Antoine yarageze nyine harya rugeze mungambanye nyine ndi kubikubwira bitarakujyamo Sabe yampamagaye ndimo kwigera imyenda nagombaga kwambara mu bukwe bwe ndabyo ko ndi kumutaheri ndi muri kakumba mu mipimiramo yampamagaye ndumva ndi kwigera oya nushaka ubu biretse nushaka kwigera ubireke ubu byihoreye imyenda turacyafite umyenda ndabwa nti none se bite ngo hari umuntu
n'umwana mwiza n'umukristo n'umukozi nere yambwiye ibitangaza abase umuntu ni umuntu se n'ikivesho eh ndabagashaka cyakoze noneho bigeze kugira ngo abantu habinyemeze neza arambwira gusa no ngo nguzi ngubaze umuntu nanjye nakwemera I'm going to go to the house. Umuntu mwahuye gusa cyo kumugura tisha cyagiye umpamaga nihe feedback wamuhaye ariko twahuye nyuma yaho nyuma yo gukase akubwo si kubukwera kumenyera kubukwera ndumva nari mukweretseho nabanje nkoheza amafoto yarambiye ngo banze nyereke kwanze umuntu uri kumbwira mwibuka sino mwibukaga wewe nabana mwibuka ntako yemwibukaga mwereka amafoto nyine avuga ati oya nzamureba neza live kubukwe nyine yaramurebye kuko naramurebye oya kubukwe kandi eme wanjye ari yifunze yafaye neza kandi yabereye ndabyo kwa mbere ishati y'umweru ari ukuntu yari ishati y'umweru ngiye yambaye ndabikunda mbona asa neza sinzi hari image mtambona ariko ni byo kazi yari yambaye neza cyakora ndavuga yateguye yari yateguye mugenzi we mbese watashye ubukwe bubiri wowe I'm going to go to the house. Abandi bo bari barimo kubyina twe twakomeje twicara muri sala. Reka nkomereza aho ngaho. Reka kukanura kanyubukije. Abantu bansabye marene n'umukobwa we nizere yuko muri buryoherwe kabisa. Urumva kubukwe yo gutwikurura abantu nyine abajene barabyina n'ibiki. Ibaze izo stress zo kubukwe ariko nawe wonye ngiye kubona mbona. Rose ubundi ni wa muntu uvuga ati eh zisanda tashye ndatashye niko yarameze rose bit urarara se ati oya ndago ndare urataha gute sinahangayitse nyine ati buye nta kibazo hari umuntu uri buntahana uwo muntu ubu gutahana ninde simendukiye hirya mbona ahana abaje bari kuganira mbona umuvandimwe arara ndabwira ara gutahana se ndabwira byatangiye kuba ubwo noneho nibura ageze ku rwego rwo kwemera ko mutahana hari ukuntu wakubwira ukuntu hano byari byagenze mbona yari amaze iminsi amamagara ntamwitaba avuga ko uyu mutipe nagende bantu noneho tugeze hariya kuko narabonye ubukwe nabwo yamuhamagaye inshuro nk'icumi ndavuga ko se ubu ntazagiye guhenda niyo muntu waba utamushaka ni ngombwa kumwicaho gutya sinzi ukuntu agatima kagize nta nubwo yari yaje gutwikurura burya arangije bumbe woya ntabwo mbizi neza arangije namuhamagaye ariko mva mubwire namuhamagaye ndi kugira ngo nyine atumva wenda ko ndi umukobwa wirata kubera ko yarampamagaye inshuro nyinshi cyane ahubwo kari kanarimo mbona namubonye none agasa neza nawe namubonye nyine ntagira ngo nawe wa mugari hari ukuntu hari wenda hari hajemo akantu ngira ngo gato sinzi gatoya wenda gato ndamuhamagara kugira ngo nyine mwiye excuse nange ndamubwira ngo eh urasi uracyari kwantu hende hundi okay none uri kanze mure mbese nakomye rutendere eh ahita azanye n'urumva niho bya bintu byari mama wararaye twahise tuganira twaragiye yarankyuye ngira mu rugo nyuma yaho turakomeza turavugana nanubu uri kugenda rurakomeza kugeza uyu munsi agapoze gato Robert zoominga hano igituza cya Antoinette easy and delicious bisobanura iki byoroshye kandi biryoshye donc ibintu ibyo kurya biba byoroshye ariko biryoshye nta byo kurya birimo hano
ntabyo kurya birimo hano cyo kibazo nabirye dufite hano ariko mwaduhaye amazi mu koza easy delicious yego ni concepte ya biryoshye doko ni bindi byo byose biryoshye bimirika biribwa ibiryo Antoinette Niyongira afite YouTube channel yitwa Antoinette Niyongira iri hano hasi mu gihe muri kureba ikiganiro na Marene na n'umugabo ndamurene tumuremera Antoinette mukandeho dore na Rose mwakanzeho mwongere mukandeho Rose bagira kandeho imukuri cyane ubundi uko ari bangahe uheruka kuza hari 2008 ubone bingahe 16 hashize igihe kingana iki ameza abiri mitsa bagacupa kuri hotel hashize igihe kingana iki ameza abiri agacupa bakaza ameza abiri mvuye muri hashize ukwezi kumwe hashize ibyumweru bitatu oya sabe kwezi ntabwo kurashira wow shaba nasubire no kuri musubire yo Rose TV show akora ibintu byoshye uyu munane bimaze kwiyongeraho kuri Rose TV show mu byumweru bitatu hiyongera 2008 bongere bakande cyangwa babiretse mukomeze mukande no kwantwa aho nshaka ko mukanda cyane mugahita mujya gukanda kwa Rose Antoinette nibwo yagitangira kandi akeneye community akeneye nawe kugera aho Rose ageze ariko na Rose nimwe mwibagira donc ari kumwe n'abantu basanzwe babiriye ariko nyine dukiye kubashyigikira kugira ngo nabo bazamuka Antoinette afite ibihumbi bigera muri 2 ariko akeneye kuzamuka akagera kure cyane akeneye kuzajya batekera nyuma y'ibiganiro aba yakoze n'inama zitandukanye aba yagiye abaha mu biganiro akora mukeneye kumubona mu gikoni arimo arateka harya kirya gikoni nicyo bita easy delicious ibyo tuteka mu gikoni nibyo byitwa mbese urumva ikintu ngiye byibanda ku byo guteka gusa ibindi rwose aba yabikoze neza cyane n'ubwo nafundo dushimye twese kuko priya wazayiganiriza ryari nuko rero mu gikoni uko nawe mu gikoni kandi yeme ntako mba ntagize babyumvise nge nkora video zo guteka gusa zo guteka kuko inshuti zanjye nyinshi hoze wenda rebizi wakuze ukunda igikoni cyane natangiye guteka mfite imyaka nk'icyenda nigaga mu mwaka gatatu primaire nabanaga na grand frère wanjye bakuru bagiye biga muri interna mama ntabwo uwo yabaga hari kandi akaba yagiye ku kazi nanjye nagiye ku ishuri niba turi buteke imaje mfite icyo gihe naragendaga nkasiga imbabura iriho amakara menshi nkateka ibishyimbo nkajya ku ishuri muri recreation saa yine nkamanuka niruka nkongeramo amazi n'amakara nkaza kuko nanjye mbizi nibura nzi yuko ashiramo bakongera amandi saa sita nasangaga byahiye saa kumi nava ku ishuri nkajya ahantu ku gasoko nkaha nyine nkateka ibyo nshoboye ubuzi bwa mbere nteka ubugari sabe nizere ko oya natetse ubugari ikivuguto hoye bwarahiye ahubwo sinamenye nyine ntabwo nanze igihe bushya ukuntu biba bimeze nasonze ubugari amasaha atatu arashize n'ubundi iyo buhiye bigenda ni ukuri nta imaje ihinduka urabureba ukabona yuko bitakiri ubona ko bitakiri ukabona ko bitakiri ndabona zanjye nkurikira Antoinette Rose TV show ngubu ukibona bitakiri ifu gusa urumva narasonze noneho kamufurere wajya araza arambwira utetse amasaha atatu nyine nkatinya kuvuga natinyaga ntinye guteka ibiryo bibishye nyine nanga guteka ibiryo bibishye nkavuga aho kugira ngo bupfume ndakomeza mbusa naramutinyaga grafurere wawe kwibaza ku makara bari baguze arangije ngo ati nasi ntabwo yashya ndambwa ntabwo mbizi ntabwo nzi nyine uko bushye wumvaga bushye gute arambwira ati numvaga hari buri wenduke nk'umukara cyangwa umutuku se muri we muri bujye mbi ako mwana wiga muri primaire ka meme urumva ne nagerageye ari aburyo ho imva buraryoshye nyine kubera gukura mbikora rero byarangiye mbikunze nanabimenye ubu Antoinette yakoze igikoni online kuri YouTube cyitwa izina ubwo cyitwa Antoinette Niyongira nibyo zina ubwo izina nse si igikoni kuko ni utekera rwose turateka hanyuma kugira ngo rero nimvuze ngo abashuti banyu baba bari kumbaza benshi barambaza kisha ndashaka gukora umuti ndashaka wenda gutegurira umugabo wanjye abanuze banjye wambwiye ikintu nateka abashuti banyu benshi bakambwira ikintu nteka rero iyo umbwiye gutyo ndakwaza ufite ibiki ibintu ufite tubibyaza umusaruro bikaryoha nyine mpita nkubwira none uteka ibintu bihenze genda ashaka uzadutekere none si birayi bya emoji ahubwo akora ibintu mu buryo bwo bihendutse kabiryoshye ahubwo bikaze ibirayi bya emoji n'ubwa mbere mu mateka agenda nimbibona ako kantu ahubwo niko ni horozi ibirayi bya emoji naba narabibonye
nuko rero ndabyareka none mbikore kuko nanabikunda ndashakaga no kubikora none kuva kera ushobora gusanga hari abandi bange ndarabitekaga abantu bakabikunda ariko numva ari ibintu bisanzwe umuntu azi ndabuga ushobora gusanga hari abandi batabizi reka mbikore nabandi babasha kubibona cyane ariho wari watetse wariye byari biki nabonaga ari brochette nibiki cyagiye wari watetse biki ibrese siza onion rings eha ni bitunguru byari bibagira shatu ryo nabiriye nzimo ni ibinyama sha arambira ati ibi bitunguru ati bitunguru urumvise ikintu byoshye yabiriyeho araryo neza ndamwe urumva bitunguru bitaryoshye byandi bya nyama waza ngo kutambira ko byoshye antu utagitangira gutamira gato biraryoshye ugomba kuma comment none se ngumvise bitaryoshye avuga ati kumbe ni ibitunguru urumvise esa ibona gari inyama afata ibitu ejo none natekeshe byeri nahise nyibuka kera nkibantsomye umfite imyaka 5 umvise bimeze gute icyo gihe urabyibuka uko bya biryoshye ikintu byari bimeze narabirebaga kuri video oya icyo gihe bagusomye ibantsomye aho karashaririye eh inyama rero hariye mu buryohe ntago bisharire ni buryohe hanyuma roze rero wowe urabivanga utekera abantu ugisha guteka ukabigisha ikintu umuntu ashyira ifunguro sheri birahintu byari sawa ari nayo video yarebwe cyane uzongera dukorera kandi kare muri kumwe mu gikoni wowe uranabivanga usura amakupure uganiriza abantu nk'abantu banete abaturage basanzwe babaza ibitekerezo mu buryo butandukanye wowe urabivanga ntabwo ari igikoni gusa wowe concept ni iyihe kuri Rose TV show ngewe ni umuryango muri rusange biganiro byose bireba umuryango ariko by'umwihariko abantu bari mu rukundo ngewe rukundo nirwo urumva rukundo rurimo nyine ari kuri romantique cyane niko yambwiye sha nyine biga nibyiza ariko zisabe rwose ni gutubanye n'umuntu ukakaye mu rugo kandi ari urugo rwawe kubera iki urugo nyine rwawe kugira ngo ruryohe n'ukuba uko wamuganye uko wiyoroshya nyine ukaba romantique nyine nkuko ngo kurimo kubivuga rero ngiye byanjye n'umuryango mu muryango rero habamo guteka habamo turarya numva nta muryango utarya ngewe na Antoinette tunizera tujya tunavuga yuko guteka neza nge ni karite sibyo se umugore cyangwa se umugabo uzi guteka kuri twebwe ni karite baramwigishije nange ngiye mbigeze kure guteka oya Antoine wabinyigishije rero burano oya ndavuga boss waramwigishije guteka ngiye mbigeze kure kabisa sha azi guteka umureti shaho azi guteka umureti ashaka ko meze nkanje nawe ni wuzi nawe uzi guteka ariko azi guteka umureti n'ukuri umureti ateka ntabwo umunsura nzabatekera kandi sabe none se utajya mu gikoni nzagaruka hano mbivuge nzagaruka hano twicaye se nzagaruka hano ku isimbi TV mbivuge kugira ngo ni sabe burya rero yaratuburiye ntabwo ubwo ikiganiro cyakemishije mu byo wakoze yakuproganije muvuga ku bya Bredo Show yo birakupre n'abana beza ntagushaka kubyumva n'abana beza cyane ni couple nziza urumva ngo yagiye muri Bredo Shower barangije bamubwira ibintu azajya gukora mu rugo ageze mu rugo atangiye kubikora umugabo arambwira ati none se umunsi wa kabiri aramwicaza ati umeze neza none se wabaye wowe ati wa tuzi uruhuke wabaye wowe ukareka noneho muri Bredo Shower rimwe na rimwe nyine hari igihe babeshya abantu babwira ibintu nabyumvise izi delicious kwa Antoinette niyo ngira ndabinginze kabisa ndashaka kubona nibura yongereye igihumbi bizaba ari ibintu bikomeye cyane umubebe tumuzamure kuri YouTube Antoinette asanzwe ari n'umuntu uri professionnel mu bintu akora ashobora gukora ibintu bya fake icyo ngicyo cyo nakibasezeranye ishusho ryiza ibintu byose biri on point ateka ibintu byiza sha inge ari publicist nahita mbuwa mbere hanyuma Rose arakantu ari komoje hose reka tugaruke mu kiganiro mu gihe abantu bari gukandaho sibyo inama zitangwa muri Bridal Shower muzo wahawe niye waje gusanga ari fake fata ku mazo yasomeho kugira ngo bize kumera fresh umubebe wa Anto terura amazi usomeho mu nama wahawe muri Bridal Shower niye kabisa nawe wahawe wagera mu rugo ku mutware wawe ugasanga nyine barakubeshye ngo umugabo akunda ibiryo ngo umugabo ngo akunda ibiryo ntabwo bikora abantu nyine usanga yikundira inshyushyu aricyo nyine nkanje nkuko n'abandi bari abana kumva yuko hari umugabo akunda ibiryo ngo kumutekurira ibiryo nibyo bakubwiye nyine bakubwira ibintu byinshi cyane ariko nk'ibyo ngibyo numva mbyibukamo mu bintu bambwiye by'uko umugabo wariye ni uhaha umugabo wagize
kijumba kinini n'icy'umugabo ehe ukuguru eh urabona ukuguru kw'inkoko n'ukwe ngo yabuzemo ngo inyama sinzi ngo niyi ari agasaba wese ehe ako ngaho ingaho ibaze nkako kantu bakagakubwira ngiye wonye ntana kari ngo yakaka noneho ndiye mujye bajye bibabwira ukamukuramo inkweto ushaka kubikora ushaka kubikora rimwe na rimwe ushaka gucana gatara iriya couple buri harakantu keza nayigiyeho ishabandi abandi bantu ishabandi shareka nkababwira kwa ko nari narakize ariko no ngo urabona kwa kundi ushaka kuba kumwe n'umugabo mu rugo cyangwa n'umugore wawe mu rugo noneho mukamera nk'ukuntu mu misa nkaho mwasinziriye nyine nta rukundo ubona rusa nkaho rwakonje rero babayita batariko rero agataru muri akazimya kuri ku kazimya eh babyitse ro gucana gatara bata gatara ko karimo kuzima eh ndata bati eh ndi ku kazimya agahita avuga gatara agira vuba tujye gucana gatara kugira ngo bajye gucana gatara hanyuma se Anton uri mu bantu bamuteguriye bridal shower yego waje gusanga biba ari ibintu by'ingenzi uretse yamaboro mu mushyira ni sawo birangenda byemera kumuremera nyine nk'umuntu ugiye gutangira urugo biriya mumubwira usanga ari ngombwa ni ngombwa ko bridal shower ibaho mbere y'uko umuntu ajya mu rugo ngo urabona ngo umva ngo hari ingi ikintu bi bakobwa nyambona nyine buri wese babivuga avuga ibintu bitamushimisha cyangwa se yasanze bitari ngombwa muri bridal shower ku giti cyawe umva ari ngombwa ni ngombwa kwibaho ahubwo tukita ku byo tuvugamo umuntu azana esheke yagize mu rukundo agatanya kuyo gutongera akavuga ngo nugerayo ngo nubigenza gutya zabigenza gutya ariko uwo muntu ntago ari abantu bamwe nimakirugo nta forumi urugo buri muntu biterwa nuko mubana nkanje muri bible dusha bari bavuze ngo ugomba kubyuka umugore n'ubyuka agategura breakfast n'ibiki byose sabe nkunda nanga kuzinduka ntago mbikunda pe nyine mbikora ari akazi ariko ntago mbikunda noneho nkabyuka sagaheza mu gitondo ngiye icyo gihe noneho narabaga nkora kiganiro cya nimugoroba saa kumi nkabyizinduka mu gitondo nkategura breakfast rwose iyo nayiteguye yabaga iteguye neza ariko ntareba nsinziriye umunsi wa mbere narabikoze nyine kwa kundi abantu basubira mu kazi ndabikora umuntu wanjye rero ni wa muntu udakunda abashaka ube wowe bana kubaho nk'aho waje kumubera umukozi cyangwa se ikindi kintu ntabwo atireka nkubwiza ukuri breakfast nanjye nayitegurira nashimishwa no kuza kuyikuzanira naho ibyo bintu ngiye byo kumva ngo umugore abyuka ategure breakfast anyicare iruhande nyirye ujye wiryamira nzajya mbyuka ngire nifatire nyine ibyo mbona nkeneye mbikore ibintu byo urumva rero ngiye ngiye nkakubwira ati uzinduke saa kumi n'imwe za mu gitondo ugiye gutegura breakfast ni byiza niba ubishoboye ariko muri bridal shower ntitukajyanemo ibibazo byo mu ngo zacu no mu nkundo zacu ngo dutangire kubibwira umuntu ngo umugabo bigenda gutya umugabo wowe Sabin n'undi muntu uwo ari we wese muratandukanye rero ugira nkari nk'ibintu nkunda muri bridal shower bakwigisha nka communication ni ingenzi pe nicyo kintu cya mbere ntindaho ngewe mu rugo ni Bredo shawa zose niyo topic mvugaho. Niko kantu ngiye guhitamo baza. Urumva? Nicyo kintu cya mbere ntindaho. Rero nk'ibi byo ni ingenzi. Muri make inama ni ingenzi ahubwo n'abagabo hakwiye kujya habaho groom shower niba ariko twakenewe. Kubera ko umukobwa nyine agera mu rugo bamwinjijemo ibyo bintu byose. Usko hari umwana wa hamuka kumva ko agiye nko muri gereza gihe. Ngiye mu rugo ndagiye. Kandi urugo n'umunezero n'urukundo hoza ababitwigisha. Ibyo rero namwe bajye babigisha ku buryo muhura noneho mukamenyana ariko hari utubagaje mwazanye cyane cyane nka communication ni ingenzi Rose wasanze urugo ari ishuri njye numva bavuga urugo ni ishuri ishuri ni ishuri urugo cyangwa ni umunezero nk'uko Anto abivuze bo byombi ni umunezero ariko ni ishuri kubera yuko tuturiga urase mu rugo ntaho urayiga sabe uhora wiga buri munsi ariko ni umunezero ni ishuri ryiza ritari nka ryari ryo mu ishuri nyine andi wagufuga urara mu bizamini no muri esheke no mu bikoya hamwe ni umunezero ni ishuri umunezero yego turasoje ariko nsigaje kukubaza akantu gakomeye cyane turi kumwe na Marene inama ikomeye yakugiriye ugiye gushaka umugabo ni iyihe usetse ikibazo cyanjye cyangwa usetse inama yakugiriye ninjye ugifite mikoro usetse ikibazo cyanjye cyangwa usetse inama yakugiriye inama ikomeye yakugiriye
nageze uteza amatwi nageze nguteza amatwi nyine ko kugiye kuyumva inama ikomeye yangiriye no kuba umugore mwiza sibyo kuba umugore mwiza eh ku mugore mwiza rero buriya ni ikintu kinini kumenya nyine inshingano zanje kuko hari ibintu byinshi cyane yarazi yuko ndaho urumva rero yangiriye shaya yangira inama nyinshi z'ibintu byinshi cyane kuba nyine kuzameka kuzita ku nshingano zanje nk'umugore kubaha nyine umugabo gukora nyine kuba ngiyewe tu kuba ngiyewe mu rugo kandi nkakomeza nimba ngiyewe n'ubundi byo nzakora byose bizaba ari byiza mu shani rase si nk'ibyo ngibyambwira hari bindi nibagera hanyuma hari impamvu wamugize marene mu buryo bwiza hari impamvu yakugize marene impamvu wamugize marene ni ihe Rose washobora gufata undi mushiti zawe washobora gufata Erema X kakubera marene ariko wafashe Anto nk'umuntu mwakoranye kandi nk'inshuti ntabwo bivuze ko nta bandi bari batari bahari yego impamvu namugize marene nuko yambere nuko yari inshuti yanjye nuko yari inshuti yanjye kandi inshuti uruvu gisobanuro cy'inshuti apana bya bindi by'abashuti tuba tuvuga ngo hari ukuntu umuntu afite inshuti ariko ari abashuti urumva nge niko mbita nyine ariko nta bindi bintu biraho nga bikomeye rero Antoine twari dufite ibintu byinshi tuziranyeho n'uyu munsi dufite ibintu byinshi byacu tuziranyeho tukuzuzanya nyine turahuza urumva nyine ni urabona wa muntu ubuzi neza yuko ibaze nagiye kubivuga kuri kanceceka wa muntu ubuzi neza yuko ni umuntu ubuzi neza yuko uzi neza yuko atashobora kukwifuriza ikintu kibi uzi neza yuko ngenda niko mbizi mu mutima wanjye kandi nako nshaka kubigumana nyine ni wa wundi nzi neza ko ineza yiyifuriza nanjye ariyo nyifuriza urabyumva urumva rero uwo muntu ntabwo ari umuntu ntabwo ari benshi mu nshuti buriya mu nshuti zose uba ufite cyangwa se wa wundi uzi neza ko najyaga mvuga ngo niyo namusiga ku buriri ari kumwe na Eme naba mbizi neza yuko ndi bugaruke ngasanga nawe uko nabasize ni nk'ayanze ngo yego nyine hari abantu bashobora guhita bumva yuko umwizera ku rwego rugeze rumeze gutyo ndamwizera ntabwo nyine numva ko ari umukobwa wiva wandagaye ubu ni umudamu umugore nyine uri aho ngaho ushobora gufata wenda kuba yateraga papu ku mugabo w'inshuti ye ntabwo ari ijaho y'abo bantu urumva urwego akwizeraho ndumva rukomeye akwizera kuba kwizera ko uri ku buriri bumwe na wa mugabo mwiza Eme ni igishongo rutagira ngo Eme ubu ngubu arimo araseka ndabiza arimo arareba agace aseka kandi ngo hari igihe ngo umuntu avuge umugabo we neza ngo bakamumutwara ibyo bintu ngo birahari Anto ubwo umugabo we neza bakamutwara njye rero ibyo bintu simbyemere reka nkubwire niba wanabyumvise ko n'utaruwanye ndi kumuha kompirima nyine nemera ko umuntu ibyiza afite ubivuga niba baza mutwara bamutwara utabivuze rero kutinya kuvuga ibyiza ubona ku muntu sabe nimbona uzi ukuntu umeze niba wambaye neza mbivuga buri kanya ukaba uzi ko nkubwira nanjye nakubwira kabisa rwose Anto yari yambaye neza Rose urabyibuka sabe ndaba rero ibyo byo kuvuga ngo numuvuga neza ngo bazamutwara ngo batinya no kumukunda hari ngo kugira ngo batazabona ko afite kaya nyinshi icyo nibaza wumvise urwego gufataho kuba yakwizera ko uramutse uri kumwe n'umugabo we ku buriri yagenda yizeye nzi neza ko ari bugaruka agasanga ibintu ari mama wararaye nta kibazo nyine urumva ikintu bivuze mu buzima bwawe kuri we nanjye nuko ariko mbese nishimwe Rose rwose nihangane Rose TV show yigumana ariko nishimwe nge niryo mwita nishimwe urumva umwana twakuranye ni inshuti yanjye ibaze biragoye kubona abantu bakora ibintu byenda gusa kandi bagakomeza ari inshuti bakanashyigikirana urumva video nakoze ya mbere yabaye mu bantu bayihishe yarinze mumeze nkanjye na Rose muri make ibyo hano mpagarariye inyungu za Eme ibyo ntabwo business Eme nawe azi neza ko mpagarariye inyungu za Rose urumva rero ntabwo ushyigikirana ni ngombwa urumva rero ntabwo ubucuti bwacu burenze twatunutse
Ibintu bifite aho bihuriye na dessert azi gukora tiramisu neza nta na hoteli nimwe ndajyamo ngo nyirye nk'uko imeze uwiwawe niko babivuga
oya kigenza ko nje numva bavuga rose aya bo bantu bavuga nako mbazi yaba bavuga ariko birantata uru azi gukora ati mu izina cyangwa kamwita akazi numwita azi gukora okay ni ibintu bya dessert bushobora kurya nyine nyuma y'ibiryo azi gukora maji ibintu byo kuvanga azi kubivanga cyane hari utunavanga vanga ukabona bivuye mu bintu biryoshye nange namwigana bikananira aho urakoze kumahirwa inyifurije murakoze kwa mwese mugiye kujya gukirika hari bose bari manje kagusa host division de tsana division byende mukandeho kuri anto kwantonete niyo ngira naho mukandeho rero urakoze cyane Saben murawe mubibona niyo muntu ndemeye ubwo nyine cyane nikura Saben zagura rwose zagura kantu ngiye namwemereye inka wanyemereye kandi mu muzaza muri kumwiza ngiye wenza yizanira Sabe mana ngira ngo nzayishora nyiza oya ndanza nyiza nari ku simple ngo bayibone batazangira ngo ngenda nabeshye eh gusa tudushime nzadufungura kandi ntekereze ko sha Sabe no kuri kare kandi ntekereze ko cyo Sabe ari kuri mfura urumuntu mwiza uri mfura igisobanuro cy'imfura abantu bajye banamenya nubwo batakureba ari kuri umuntu mwiza rwose igihe bazakubonera bazabimenya ibyo wato cyane ibyo urumva uko nguko ubwo waduhostinze yego twavuga ngo umuntu abashaka content ariko nta mu byukuri tutakoze ntago wabura content uzamostinga mu gikoni turebe ngahosesha Sabe yaranze naramusabye uzaze ntabyo wansabye anto take Sabe narabikora zana chat yange nawe igihe urya kuri bya bitungo zana chat tuisubize inyuma cyose ok Sabe ariko uri mfura ufite umuntu muri wowe gushyigikira abandi bantu bari kuzamuka kandi bari muri field imwe nawe ntago bikorwa n'abantu kandi ni ibintu bidakunze kubaho n'abantu bose uwo mutipe yitwa Chita umutipe yitwa Chita nawe ni umuntu mwiza Chita wankoreye umuti ndagushimiye anto dusokiganiye mumuburenganzira rose mumpaye uburenganzira eh murakoze gukurikira Isimbi TV ni mu gihe je shaka fish fillet Antoinette fish fillet wayirebye shaho genda wongere umubare w'abareba muburyo hari ikintu ushaka kubwira Antoinette ndamukunda murakoze cyane natwe turamukunda Antoinette arabizi reka dusokiganire mwakoze cyane mwakoze cyane namwe